Yes, mbanje kugusuhuza wowe ukurikiye Sogo 250 ukomeje kurarikira inkuru zacu za buri gihe ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye binyura kuri icano. Nizere ko umeze neza cyane, nizere ko Imana ikomeje kukurinda. Ariko niba utarakanda na subscribe, reba hasi kuri buto y'umutuku ukandeho gusa, then ukande no kukazugira kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi amakuru y'ibivugwa hanze y'u Rwanda, amakuru entertainment mu Rwanda ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bikajya bikugira umunsi ku munsi. Uyu munsi rero inkuru ngufitiye twavuga yuko ari inkuru y'akababaro kuri apotre Gitwaza, umugabo rwose w'umupasiteri umazemo igihe kinini cyane avuga ubutumwa bw'Imana. Uyu mugabo rero ubu tuvugana naga ari kubarizwa mu Rwanda, ari kubarizwa muri Mexico. Rero ya muri Mexico ahamaze ibyumweru bigera muri bibiri nibwo yagiye avuye mu Rwanda, yagiye rwose ejo bundi nibwo yagiye, ariko amaze ibyumweru bibiri agiye. Rero muri z'umweru bibiri yakuremo ibintu byinshi cyane, yavuze ijambo ry'Imana, avuga ubutumwa, abuvu arahanura, yakora ibintu bigiye bitandukanye. Ariko uyu munsi rwose ntibyabashije kugenda neza kuko yahuye n'amagorane, kuko yahuye n'ibibazo bikomeye cyane, nibwo yaje gukora impanuka, nibwo yaje gukora rwose impanuka yateje impagarara ku isi yose. Bavuga ati se ibi bintu bishoboka gute, ibi bintu bishoboka gute, kuki abantu benshi bamanuka kuri iyi manga, ababaho ni bake, ni bake rwose, nimbarwa rwose. Ariko kubera umugambi w'Imana, kubera gutabara, kubera Imana yakinze akaboko, apotre Gitwaza aracyari haracyahumeka umwuka w'abazima. Ubu ngubu tuvugana marahumeka, ubu ngubu tuvugana yatangiye rwose kwitabwaho n'abaganga, ubu ngubu maravurwa neza, maritabwaho, yatangiye no guhumeka kuko mu masaha yashize bavugaga ati ashobora kujya muri koma, kandi koma yari kujyamo ntabwo yari kuzayiva vuba. Rero umuryango wa Apotre Gitwaza uri mu byishimo, nubwo wabanje kugira umubabaro ukabije cyane, ubu ngubu uri mu byishimo, avuga ati umugabo wacu Apotre Gitwaza ariho rwose, ubu ngubu marahumeka. Nyuma y'ibi ngibi rero, nyuma y'ibi ngibi namara koroherwa, byabatangaje yuko ari buhite asubira mu gihugu cy'iwabo, ari buhite asubizwa kwitabwaho n'abaganga b'inzobere bo mu Rwanda, niho ari bukomereze kwitabwaho. Apotre Gitwaza rero byavuzwe yuko yarari kujya mu ivugabutumwa, rero aho yageze mu nzira nibwo yaje kugira ikibazo, nubwo ni ikibazo cy'uburwayi abantu benshi batifuje kuvugwa cyangwa se batigeze batangaza. Yagize ikibazo cy'uburwayi rero nibwo yaje kurenga imanga, imodoka ye iratembagara, byavugago yuko ashobora guhita yitaba Imana kuko ahantu yamanutse ni harehare rwose, ni habi, hari imikuku, hari amabuye, hari ibintu rwose bibi cyane, kuko n'ahantu mu ishyamba yamanutse rwose arenga imanga. Ubundi rwose imodoka yiwe isa nkaho icikamo ibice, ariko ubu ngubu kubera ububasha bw'Imana, kubera imbaraga z'Imana, ubu ngubu marahumeka. Benshi bari kuvuga ati umugabo wacu rwose yaratuvuyemo, umugabo wacu yayitabye Imana. Ariko benshi ubu ngubu rwose imitima basubije hamwe, bavuze ati uyu mugabo yasubiye, yagarutse, Imana rwose yakinze akaboko. Nyuma y'ibi byose rero Apotre Gitwaza ubu ngubu bamwe bari kwibaza ati si ubu ngubu azahanura ibinga niki, ubu ngubu azavuga ibinga niki, ubu ngubu rwose Apotre Gitwaza azagira, ubu ngubu azavuga ibinga niki, azaduha ubuhamya bungana gute. Ariko rwose niyamara koroherwa ahita agaruka mu rusengero rwe, akomeze ivugabutumwa, akomeze ubutumwa bw'Imana, kuko nta nubwo yigeze agira ikindi kibazo, kuko ntago yigeze agira ikibazo wenda cyo mu magufwa, wenda ngo agire akoba yavunitse cyangwa se yakomeretse bikomeye ku buryo wenda atabasha kugenda. Ubu ngubu abaganga b'inzobere batangaje yuko ashobora gukandagira, ashobora kuvuga neza, umutima we uri kugenda neza, kandi n'amaraso ari gutemba neza mu mubiri, byasubiye uko byari bimeze. Ariko rwose Apotre Gitwaza uko nabikubwiye amagambo, aba bantu benshi bavuga ati Apotre Gitwaza yapfuye, benshi batangiye no gupostinga ibintu bitari byiza, bavuga ati Apotre Gitwaza yapfuye, bamwe rero nabo bigahera ko bamwe biheba, bamwe babara, bamwe bavuga ibintu
ibintu bigiye bitandukanya ariko ubu ngubu tuvugana ni muzima. Inkuru rero nari nkufitiye umunsi ni iyi ngiyi. Inkuru y'uyu munsi ni nari nkufitiye. Niba rero ukande, niba ari icyo, niba ari igitekerezo ufite, ujya hasi muri comment twandikire, ndetse unaka wibuke gukanda subscribe, like, unasharinga iyi video ku bandi bantu batarasobanukirwa ibi bintu. Ciao ciao, Imana ikomeze ikurinde.